mwabahanuzi imwe kwirirwa ujya guteranya abantu ingo ukazisenya ukica amakwe y'abantu ugateranya abantu bari bikundaniye ugateranya abaturanyi ugateranya abasengana uriya muntu mwitondere kubera ubuhanuzi bw'ibinyoma ugende gake yazakugira gutya uriya muntu ni wukuroga uriya mugabo si uwawe uriya mugore umwitondere umugore wawe aguca inyuma umugabo wawe arasambana ubwo buhanuzi senya ubu nabahagurukiye n'umuntu wese wajujubijwe n'umuhanuzi uzampamagare hanyuma uwo mutima umuteyemo ko wasanga yaranabikoze akihana urashaka kumbwira ngo ibi ni ibikorwa by'abakirisitu umuntu ukora ibi bikorwa n'inyagasozi zibikora ko mama Shane yaratukanye hanyuma sereka nkubaze Yesu ajya kubwira Herode ngo mugende mubwire iyo ngunzu ngo ni Herode ntago yari umwami ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana nabe muri nizere ko mumeze neza kandi umwami Imana akomeje kubarinda kandi nizere ko ineza yayo ikomeje kubamurikira mwese ndabakunda cyane rero kandi ndabashimira ko tubana uko bwije nuko bukeye mbaha agaciro abakunzi banjye bakurikirana ibikorwa byanjye byo kuri Mama Charlene aho mbigisha ubuzima busanzwe kandi nkabigisha n'iterambere ry'umwuka ngamije intego yanjye ari ukubabwira iby'Imana ishaka ndetse nkanababwira iby'Imana ikunda ndetse n'ibyo yanga niyo ntego yanjye hanyuma rero muri uyu mwanya nizere yuko Imana rero ikomeje kubana namwe nanjye meze neza ndashimira Imana kandi ukuboko kwayo gukomeje kunsegura imbaraga zayo zikomeje kundwanirira ubugingo bwanjye ikomeje kubuhagararaho ariko n'umubiri wanjye ikomeje kuwurinda njyewe ndetse n'abanjye nizere ko n'abakunzi banjye Imana yera Imana y'imbaraga ikomeje kubagirira neza kuko hari igihe njya mpfukama rwose nkabibuka hagira Imana ngo abakunzi bo kuri Mama Charlene bankurikirana ubibuke kandi buri wese umuhaze bitewe n'inzara afite kandi nzi ko isengesho senga ndabizi ko ribageraho umwami Imana rero nashimwe hanyuma ndashaka kubabwira murabizi ngenda mbabwira muri bimwe mu bintu duhura nabyo abantu bakinuba ndetse bagacogora bagacika intege ndetse bakajya bibwira ngo ko bitagenda gutya na gutya nagiye mbasobanurira akantu ku kandi nzajya mbasobanurira akantu ku kandi akantu ku kandi hanyuma uyu munsi ikintu ushaka kubwira abantu bankurikirana ndashaka kubabwira ko njyewe ishyaka ryishingira n'iryuko umurimo w'Imana utagibwaho igitutsi ibintu bidakwiriye muri sosiyete bikorwa n'abakozi b'Imana nta miyaga nzabishyiramo rwose mbikubwire naho wantuka gute naho wakora iki njyewe ndi hano kugira ngo mbwire abantu iby'Imana ikunda n'ibyo yanga hanyuma impamvu dukwiye kubikora ni iyihe impamvu dukwiye kuburira umunyabyaha hari ijambo ryambwiye ngo nuburira umunyabyaha uzabukijije ubugingo bwe ariko nutaburira umunyabyaha azazira ibyaha yakoze ariko nawe uzire kutamuburira ibi bintu rero mba mbona hano kuri kamera mbabwije ukuri mu bintu byatumye Imana impa iyi Mama Charlene nyifata nk'urusengero nyifata nk'ahantu Imana yambwiye kugira ngo mbwire abantu ibintu byabavana mu mwijima bikabajyana mu mucyo mbwire abantu ibintu byiza bakwiye gukora Imana ikabishimira ariko n'abantu bakabishimira mureke mbabwire ntago dushobora kunezeza Imana twababaje abantu nubwo abantu ibibashimisha ntabyo twabona ariko hari ijambo nasomye rivuga ngo kubwawe ruhande ujye ubana n'abantu bose amahoro kubwawe ruhande kubera iki
Imana yari ibizi neza ko hari abantu badakunda amahoro bakunda intambara. Muri uyu mwanya rero hari ibintu nagiye mvuga mbica ku ruhande kubera ko wenda nta mwanya. Ariko ubu ni igihe cyo kugira ngo noneho mbitangire ku ma episode. Hari ibintu ntazaceceka kankubwire. No ni witwa umuhanuzi ukitwa umupasteri ukitwa umuvugabutumwa ukitwa umushumba ukaza hano kuri iyi mihanda ugakora ibintu bidakwiye nta miyaga nzagushyiriramo ntago nzaceceka Imana ntiyampamagariye kubura urabo reba runo rurabo uba akazi karwo iyi vazi iri gukora akazi kayo nayishyize mu rurabo Nuru rurabo kandi ruri gukora akazi kako narutatse ntago Imana yampamagariye kuba umuntu uri hariya mwirirwa mureba gusa mu bintu Imana yampamagariye nukubabwira iby'Imana ikunda nibyo yanga kandi noneho no muri societe hari ibintu bitatubereye hari ibintu bitatubereye nese ninkora makosa simbona bayambwira nzabwirwa n'iki ko nakoze nakosheje hanyuma rero tubihorere mukomeze mukora amakosa mukora ibintu bidakwiriye ibintu bidakwiriye bikorwa n'abakozi b'Imana hano biba birimo kubwira abandi bazakizwa nyuma yacu cyangwa bizahamagara nyuma biba biri kuvuga ngo uko tubikora namwe mu bariko mubikora ariko ntago bikwiriye ikindi hari indirimbo igivuga ngo abazi Imana yabo bazakomera kandi bakore iby'ubutware rero nkimara kubona ukuntu Satani cyangwa abakozi ba Satani batajya baruha gukora no kugira ibyo bakora nasanze nanjye nta mpamvu yo gutuza cyangwa guceceka hari ibintu rero ntazihanganira mureke mbabwire hari ikintu ushaka guheraho ibi bintu muza mukicara hano kuri kamera ngo Imana yaraduhamagaye ngo nta handi wasanga ngo kuri ni kuri cano yanjye ngo yaraduhamagaye ngo tujye dushyira ibyaha by'abantu hanze wapi Imana nishaka gushyira ibyaha byacu hanze izahere kuri wowe base izabanze kwanike ibanze gushyire hanze na tubya bintu byawe byose ikuzane izaguhereho muri make kuko siniyumvisha ukuntu Imana yahera ku bandi wowe itaguhereyeho icya mbere nuko nta mana ibi bintu ndabishenye mu izina rya Yesu nta mana yo mwijuru igihamagara umuntu ngo imukoreshe kwambika ubusa bene se ku musozi nta mana ibaho ibyo bikorwa rero byanyu byo kwambikana ubusa ni ibikorwa by'ubunyeshyamba ni ibikorwa by'intaragahanga ni ibikorwa by'inyagasozi ntago ari ibikorwa by'abantu basenga Imana yera reka ikindi hari abantu Imana yashinze yahaye akazi ko kugenza ibyaha iyo ni RIB na polisi n'izindi nzego zishinzwe umutekano nibo bantu bafite akazi ko kugenza ibyaha kandi bakanabihanira abantu ariko mu bantu Imana yaremye nta muntu nta muhamagaro numwe Imana igitanga wo kugenza ibyaha by'abantu no kubambika ubusa iyo mihamagaro ituruka ikuzimu iyo mihamagaro ni y'abazimu ni y'abadayimoni umuntu ufite uwo muhamagaro rero nta makuru meza ngufitiye nimba ufite umuhamagaro wo kwirirwa ugenza iby'abantu bakora kugeza ubwo mubitangira n'amafaranga ese kuturanye na runaka amakuru ye ameze gute ngaho nyumvira none se kukorana na runaka nta makuru waba ufite kugeza ubwo muha abakobwa amafaranga ngo bajye gutereta abagabo b'abakozi b'Imana hanyuma bazana amaudio n'amavideo y'ibyo bagize gute bateretanye hanyuma ubwo bu video mukabutangira bitanu bibiri nese bitanu waya ntabwo bitanu waya renza shaho sereka babwire hano ba winjije ngaye erega nange YouTube ndayifite amafaranga winjiza hariya ndayabara ntabwo wamurengereza bitanu ariko ubwo nayo bitanu abagomba kuguha inkuru nyinshi cyangwa ukamuha gahumbi ukamuha bibiri reka mbabwire iyi zimpano zivikuzimu izi mpano ziva ikuzimu ntago zitangwa n'Imana yo mwijuru
ibintu bidakwiriye rero ntago nzabicecekwa naho kwishyira hamwe ngo muje gukanga mama Charlene ngewe ibi bintu nabivuze mvuye gako uzi ngo nta kose nakoze ngewe ngura mpindisha umushyitsi ariko muratinyuka ariko muzi ibintu bimpindisha umushyitsi mbana nabyo wewe uraza kuntera ufite inkoni uraza kundwanya uzanye umunyafu ubundi bari bazi ubwenge bari bazi ko bafite ubwenge bwishi baje kumpiga bafite ibifaruwe na za burende abandi bagendera muri za kajugujugu ibifaru by'abazimu nyene na za burende z'abadayimoni na za kajugujugu zabo bamishaho ibisasu tumurimbure tumurangize ariko ndacyari mu ryerye uraza kunkanga ufite inkoni ntago nzaceceka umunsi wose nzajya mbona nkabona ngo muje kwambika ubusa ngo umuhanuzi runaka ngo tugiye kwambika ubusa ngo umuntu runaka ngo tumwambike ubusa ntago nzaceceka niyo makuru noneho mbazaniye ubu noneho niyo makuru mbafitiye ntago nzemera mukora ibintu bidakorwa ngo mbikunde ntago nzemera musenyera imana ndeba ntago nzabyemera ntago muzatukisha izina ry'Imana ndaha hantu naba narahazi iki maze abantu bose bazamenye ko hari uko abantu bakizwa hari uko abakozi b'Imana bakora ni ukugira ngo ibyiza Imana yadushyizemo nk'abakozi b'Imana bimenywe n'abantu benshi ariko ntago ari ukugira ngo izina ry'Imana ritukwe nta nubwo ari ukugira ngo abantu bazinukwe abakozi b'Imana si ukugira ngo abantu basohoke mu nsengero si no kugira ngo abantu batinye kuzongera kwitirirwa Imana si ukugira ngo duhangane si ukugira ngo dusenyane si ukugira ngo dukore ikintu kitwa mumbwirire na munyumvishirize si ukugira ntago ari ibyo Imana yara duhamagaye kugira ngo nimba uri umuhanuzi reka nze mbabwire nimba uri umuhanuzi akazi k'abahanuzi ni aka kamwe abahanuzi baba baragizwe abarinzi b'inzu ya Isiraheli hari ijambo nasomye muri Ezekiyeli mu gice cya mbere Imana ijya gutuma Ezekiyeli ngo yarabanje iramwiyereka abone ubwiza bwayo mureke mbabwire umuntu Imana yiyeretse akabona ubwiza bwayo ntago ushobora kwifuza gutakaza ubwiza bw'Imana kuri wowe nta nubwo Imana yagutuma utarayimenya irabanze kakwereka ubwiza bwayo hanyuma Imana ijya gutuma Ezekiyeli kuba ku Bisiraheli ndetse no kuba Yuda Imana ijya kumutuma ari amagambo yamubwiye yaramubwiye ngo ibyo nkubwira byose ubimire irangije iramubwira ngo nakugize umurinzi w'ubwoko bwanjye umuhanuzi ntago iba yaramutumye gutubura ntago iba yarabatumye kuza kuvuga ibintu by'ubucucu n'ubugoryi hano kuri kamera ntago Imana yabatumye kuza kubura ubwenge no gutuma izina ryayo ritukwa ubu abahanuzi bazima n'abatubura n'abavangiwe ntago umuntu abasha kubatandukanya byatumye bayora abahanuzi bose babashyira mu gatebo kamwe nimba ari kuri abahanura ububwira umuntu ngo ufite message isesemi kamwica uvuga ngo Imana yavuze ngo biriya bigotye nta muntu ukibita abahanuzi biriya bicucu biriya binyamitwe kandi ntago abahanuzi bose batubura dufite abahanuzi bazima dufite abantu bahanura ibintu by'ukuri ndabazi bahari kandi badaca amafaranga batashyize inda imbere mureke rero mbabwire n'akandi kantu ntaza no kukibagirwa ibi biganiro dukora n'ibi bintu dukorera hano ngo kugira ngo dukunde turye tumwe nje kukubwira ngo mujye murya kagabuye rwose reka nkubwire ntukaze gutukisha izina ry'Imana ngo kugira ngo uhage kuko nukora ibintu bituma urya gusa nta zindi nyungu inda yawe izahita ihinduka umwobo ntago izaba ikibaye inda izaba umwobo kandi uzayipakiramo ntago zuzura
izabibaye umwobo ntago uzayipakiramo umwobo ntujya wuzura ntago izaba ikirinda kandi reka nze nkubwire iyo umuntu apfuye gahunda akora niyo gupfumbata inda inda ntizagukerereze inda ntizaguteranye n'abantu ndetse n'Imana uzajya ukora inkuru ubona akadorari kagiyeho useke ariko ujye urya ubufaranga burimo amarira y'abantu burimo agahinda k'abantu abo wambitse ubusa abo waharabitse n'abo wasebeje wishimire ko ubudorari bujyaho ariko nkubwije ukuri ubu bufaranga bwo gusebanya no gutukana no gufata ibintu ngo urambika abantu ubusa n'ubufaranga butazabica nta nubwo buzabakiza ikizabikubwira ikizakubwira ko utazakwica mu nagukize ureba aho wavuye naho ugeze ariko uzi ibintu ukora ukarya nako kavange kawe ibitutse bikuri ku mutwe ese ugira ngo nubwo abo mutuka batabishyura mwibwira ngo imitima yanyu ntibatuka ngiye kubabwira abandi bantu rero ntazihanganira abashyashya n'abantu bitwa ngo ni abakozi b'Imana bafite impano bari kuzikoresha mu gusenyera Imana no gusenya abantu mwabahanuzi imwe kwirirwa ujya guteranya abantu ingo ukazisenya ukica amakwe y'abantu ugateranya abantu bari bikundaniye ugateranya abaturanyi ugateranya abasengana uriya muntu mwitondere kubera ubuhanuzi bw'ibinyoma ugende gake yazakugira gutya uriya muntu ni wukuroga uriya mugabo si wawe uriya mugore umwitondere umugore wawe aguca inyuma umugabo wawe arasambana ubwo buhanuzi busenya ubu nabahagurukiye n'umuntu wese wajujubijwe n'umuhanuzi uzampamagare ujye umpamagara kuri mama Charlene reka mbabwire dore abantu dukwiye kureka umuntu ukora ibyaha ku giti cye ntibyangize sosiyete rwose uzagende Imana izabigukize nutabigukize uzajye kuzimu sinjye uzabukwisha ariko umuntu ukora ibintu bikagira ingaruka kuri sosiyete nta miyaga ubu gahunda nuko nguko imeze ibyo kudukangisha ngo mufite inkota z'indimi ibyo kudukangisha amagambo mabi n'ibitutsi nimba hari ibintu naciye amazi bitutsi birimo n'amagambo arimo uri bumvuge ntahe mu nzu yanjye ndyame uri bumvuge njye ku meza njye mpage uri bumvuge ntago uri bwubuke imbehe njye w'umuceri wanjye bitse kuri ndamenye umuceri tugiye kumena umuceri ya terime y'abazimu yavuye ikuzimu ngo muramene imiceri umuceri wanjye sitoke imgaburira do ni mwijuru Imana ntiyari kubika imiceri yanjye mu isi kuko yari izi ko muzayimena hanyuma narindi kubabwira ngo mwitwararike buri muntu aze hano aje gukora ibyo agomba gukora ni wicara uni no kuvuga umuntu nibura uzajya unavuga umuntu ugira ngo utange isomo no kubindi noneho nimba ari n'umuntu uri kuvuga vuga kugira ngo wubake wivuga kugira ngo senye vuga kugira ngo wubake vuga kugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke vuga kugira ngo abantu bagire ibyo bamenya gire vuga kugira ngo abantu bagire ibyo bahishurirwa nta cyaha rwose kiba kirimo ariko wivuga ugamije kwambika ubusa wivuga ugamije gusebanya mwumvishe mwereke uze wana uvuga nk'inzuki ziri kuvugira mu gitariro babikamo inkangaza kandi mukavuga mumeze nk'ibisamagwe no vuga kugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke vuga kugira ngo ineza y'Imana igaragare ariko wivuga kugira ngo ubice umuntu uzajya umwaka amafaranga na yakwima uti burete nzamukoraho ikiganiro ubu umuntu muzajya mubana ni mudahuza uti ndi bumukore mu ikiganiro ndamukoma ibyo bintu nibyo abazimu izo mpano zituruka ikuzimu nta mana igitangiza impano kandi kindi turi hano kandi nanjye ndimo hari amakuru mbafitiye mbabwije ukuri kwiba ibintu bikorerwa ahangaha ntago bizarangirira hano ese duhereye ko batubanjirije ninde muntu watukishije izina ry'Imana akagubwa neza nimba hari abantu Imana igihana kandi ikabahana yihanukiriye n'abantu bakoze Imana isoni bagatukisha izina ry'Imana akuru ngo ufite nayo guseba no gupfa nabi no kugarukwaho nibyo ukora ikindi abantu mutanga amakuru mujye mureba amakuru mutanga nimba yubaka
none se reka nze nkubwire usambanye n'umuntu w'umukozi w'Imana uramubwiye utubona recordinze audio na video ndabibitse hituma amafaranga mpibihumbi 500 umwatse amafaranga adafite atigeza natunga uyamwatse kuko wumva agiye guseba kandi ibyo bintu urabikora uri mu nzu y'Imana ajya kugurisha isambu kugira ngo adaseba kubera imitego y'imishibuka wamuteze ibi bintu impamvu ushaka kubikumira nuko bigeze ku rundi rwego impamvu nta myaga nzabashyiriramo bigeze ku rundi rwego ubu hari ibintu mbitse ntarasohora kandi nzabisohora nzabisohora mu kinyabupfura nzirinda kumoka ariko kuvuga byo biremewe kumoka nibyo bibihamoka imbwa kuvuga byo nzavuga hanyuma reka nze nkubwire umuntu mushyize ku mugogoro ibihumbi 500 ndabikurahe ibihumbi 500 ndabikurahe bira bintu nibijya hanze ndaseba hanyuma uwo mutima umuteyemo ko wasanga yera nabikoza kwihana urashaka kumbwira ngo ibi ni ibikorwa by'abakirisitu umuntu ukora ibi bikorwa n'inyagasozi zibikora ko mama Shane yaratukanye hanyuma se reka nkubaze Yesu ajya kubwira Herode ngo mugende mubwire iyo ngunzu ngo ni Herode ntago yari umwami mubwire iyo ngunzu inki ingunzu se niki mama Shane yato ni inkwiti zina ritakukwiye izabimpore ariko reka nkubwire narababwiye ngo umuntu ufata ubwambure bwa mwene se naho yaba atari mwene se musengana umuntu wese ikiremwa muntu kamufata ukamwa ukamwambika ubusa ukamwambika ubusa kuri kamera abantu bose bambika ubusa bene se yego nta na rimwe Imana izaza ngo ikore ibintu kandi duhari nicyo yaduhamagariye kandi yaduhamagariye gukora ibyo yagakoze ihibereye gukora ibintu Imana yagakoze ihibereye ujye ureba mu byo uvuga urebe n'ibikorwa byawe numara kubikora umaze gusohora ikiganiro ujye uganira n'umutima wawe ntukagendere mu kigare cy'abakubwira ngo gumamo turagukunda uzi ubwenge umunyabwenge wacu reka mbabwire shitani agira abavuza nduru n'abakomerezi ajyana hariya muri komenti akajya kubwira ukuntu uri gukora ibintu byiza akakubwira ukuntu bakwemera rwose ariko iyo wageze mu kaga utangiye kwishyura ibyo wariye niho umenya ko burya ari abadayimoni bakuvugirizaga induru ntugakore ibyo bagutegetse ntugakore ibyo abantu bashaka ntugakore ujye ukora ibintu ubona ko bifite Imana umumaro bikagirira n'abantu umumaro kuko umuntu nk'uwo abakozi by'Imana yagakoze ihibereye turi abakozi b'Imana nimba rero twitirirwa Imana mureke mbabwire dukore iby'Imana ishaka none se ngiye kukubaza nzajya wenda nitangira urugero cano yawe urayifashe uyise iyobokamana inga nivugerejo were uyise iyobokamana reba ibintu biri gukorerwaho biyoboka Imana ufashe cano yawe uyise kiranuka ngaho mbabarirana ariko mwagiye mukoresha ukuri nimba cano yawe uyise kiranuka iyeranje ujye ushyiraho ibintu bikiranutse nyine nicyo nyine kuko iryo zina ni izina ryiza ry'umugisha nimba cano yawe uyise ngo impemburo umuntu yireba rwose ajya agenda hembuke nimba cano yawe uyise urugendo niba urugendo di urugendo rugeze abantu kubitwenge urugendo rugeze abantu mu ijuru urugendo rugeze abantu mu iterambere urugendo nimba witwa pasiteri ba pasiteri nimba uri umuvugabutumwa vuga ubutumwa hanyuma nababwiye ngo ubunaje ntago nabisubitse ahubwo ubu nabisubukuye neza ikindi ni ukuri mu minsi ufite naho Imana iguteretse ntizicuze
Imana ntizicuze kubona mama Charlene yaraje hano. Ntizicuze pe. Kubera ko hari amakuru mudafite. Hari igihe mwibwira ko ibyo tuvugira hano cyangwa dukora itabireba. Imana ireba ukuntu dutegura ibiganiro, ikareba n'ibyuzuye imitima yacu, ikareba icyo tugamije, ikareba n'icyo dushaka kugeraho. Iyi irebye igasanga gahunda ufite niyo kugira ngo ubudorari bugeho. Burya nabwo irabyandika ma. Ibyandika ahantu tu. Iyi irebye kufite ishyaka ryo kugira ngo ubwami bwaguke ibibika ahantu. Kandi noneho mu kindi kiganiro nzababwira ukuntu umuntu wubaha Imana adashobora gutsindwa. Nicyo kizamukubwira. Nta rugamba na rumwe yarwana ngo areke gutsinda. Nicyo kintu kizakwereka kuri gukorana n'Imana. Umunsi uzayamanikira abazimu ukayamanikira abadayimoni uzamenye ngo nta mana mwari kumwe kuko nta mana ijya imanikira amaboko Satani. Hanyuma abakozi b'Imana narindi kubabwira ngo tuba ab'umumaro nimba turi abakozi b'Imana tuba abakozi b'Imana aya macano twise amazina y'Imana dukorereho iby'Imana cyangwa tuyahindure. Tuyahindure dushyireho ngo ubujajwa TV, ubusutwa TV, ubugome TV, indimi ndende TV, mbese nyine nitubihindura nta kimana izatubaza. Nta kimana izatubaza kuko umuntu najya ku giti cy'indimu agasangaho indimu ntago uzatuka indimu ngo kuki wezironje kandi uri indimu. Ni indimu nyine niyo yagombaga kwera kuki uteze ironje. Yeri ronje gute kandi ari indimu. Nk'ubu hari abantu badasenga bataba muri ibi bintu byacu mfana kandi nkunda no gukurikirana. Kandi ibintu bakora ntago ari ibintu bisa neza ariko kuko bemerewe kubikora ubona binababereye. Navuga n'amazina yabo ariko sindi bubivuge. Rwose ngo n'abapagani ngo n'abaki ngo n'abatinganye tukirwa tubatuka ariko wareba ibyo akora ukabona ibyo akora akwiye no gukora bikora neza kuki twebwe tutabikora neza. Ubu tugeze ku rwego tujye gusekwa n'abapagani. Uziko ibintu biri mu bakirisitu mu bapagani udashobora kubisangayo. Amatiko amagambo ubugome ubutindi ubutiriganya gusebanya kwambikana ubusa mwigeze mubibona mu yandi macano y'abantuza. Yaba twita ngo saba kirisitu ibyabo babikora neza n'Imana yabo bayikorera neza ahubwo igitangaje nuko nabonye bakorera Imana kurusha twegwe twitwa ko tuyikorere. Nitubihindure rero uriya mugabo atararakara kujye ajyarakara agakora ibintu bitari byiza tubitangirire hafi umujinyi utaramugera ahantu. Imana rero nibaho umugisha ndabashimiye cyane abari bakurikiranye iki kiganiro mukore subscribe batarayikora komenti nta kibazo rwose ujye uvuga ibikurimo buryo iyo uvuze duhita tumenya uwo uriwe. Yego hari n'igihugu umbwiye uti rero mama Charlene njye nuko nabaye nimba hari icyo ndusha ufashe usengere rwose. Inama n'ibitekerezo rero birakenewe. Imana nibaho umugisha kandi batere kwisubiraho mu izina rya Yesu. Amena.